Yes, reka twongere tubasuhuze kandi tubifurize igitondo cyiza muherere hose mu bice bigiye bitandukanye. Hari abamaze kugera mu gicamunsi, ariko mwese reka tubifurize rwose kugira ibihe byiza biterwa nawe uri kutwumvira. Kuri wowe uri kutwumva ku masaha y'umugoroba, twongeye kukwifuriza umugoroba mwiza. Nawe uri kutwumva ku masaha y'igitondo, rwose tukwifurije igitondo cyiza. Ndetse naho uri kutwumva uri ku masaha y'igicamunsi, namwe tubifurize igicamunsi cyiza. Tugarutse mu makuru update azigezweho muri kano kanya. Ni ikibuga cy'imirwano cyamaze kuba kinyerera mw'abantu mwe, ariko mbere yuko wenda ngira byishimo meza cyangwa se mbabwira ano icya mbere no kubanza rwose ugakora kuri ako kaganza, nyamuneka tugakomeza kugenda tubana cyangwa se tukabona ko mudushyigikiye ibintu byacu muri kubikunda cyane cyane. Banza utanga karayiki ubundi tukomeze n'ubundi turebera hamwe byinshi bigiye bitandukanye cyangwa se ibikomeje kugenda bibera hari ku kibuga cy'imirwano. Uru nguru rero tubazaniye amakuru atandukanye, ni update na makuru rwose adasanzwe ari kuturuka hari ku kibuga cy'imirwano Minova. Access za Minova rwose ibintu byamaze kuba bikara ndetse mu duce twamata ibintu byose bimeze nabi. Urumva ko rero tuzanye amakuru meshi agiye atandukanye tugiye kuba turebera hamwe gatanu ku kandi rwose tugiye kuba turebera hamwe ibikomeje kugenda bibera muri centre ya Minova ndetse muri zi centre zose zigiye zitandukanye. Hakomeje kugenda n'ubundi habera ikintu cyitwa umuripuko ku munsi w'ejo, murabizi bihambwe byari byakomeye twabigarutseho ndetse n'ejo twabigarutseho. Ariko wenda reka tuze kuba turebera hamwe byinshi bigiye bitandukanye tugiye kuba tugarukaho muri kano kanya. Ni updates zidasanzwe ariko karamukire wongeye kwirirwa. Yes, nongeye kwirirwa cyane. Hanyuma yo umeze ute, byifashe bite? Ameze neza cyane, nanjye amahoro ni yose kugeza kuri ngubu. Ariko abonye ko agace ka Mati ndetse n'agace ka Ngungu FDR barayikubise koko, barayikubise abarwanyi bo mutwe M23 bakomeje ku avansa bazi imbere. Nibyo byose tugiye kuba turebera hamwe. Yego, tugiye kurebera hamwe rero uburyo ibintu bihagaze kugeza amagingo yangaya. Anabonye za modoka zongeye gusana aho zongera gutunda abakomeretse benshi cyane. Aboneye ko nyuma yo kongera kugaba igitero n'ubundi ntabwo byaje kubahira kugeza amagingo yangaya. Ntabwo byaje kugenda bibahira rwose, kuko baje guhura n'urugamba rukomeye cyane, urugamba rudasanzwe n'ubundi basanzwe abasore nabo babiteguye cyane. Byose rero nibyo tugiye kuba turebera hamwe. Gusa rero turi buze kugaruka ukuntu umutwe w'umuvetano umaze kwirukana abasirikare benshi bagiye batandukanye b'umutwe wa FDR wazareho ndetse n'abacancuru ba Wagner Group bafatanyije n'ubundi n'igisirikare cya SADC baje kuba bakubitirwa na Minova. Ubundi bahita bahunga rwose bakizwa n'amaguru, ni kimuno amaguru rwose barabikanyije ibintu biteye ubwoba rwose. Umutwe muvezera rwose urakomeye mw'abantu. Yes, uyu mutwe ariko subo nta ibingibi ntago ari ibintu ubundi twakabaye dusubiramo. Ngira ngo barabizi kuva imirwano yakongera gutangira cyangwa se yakongera kubura, hagiye habaho n'ubundi kuwataka mu buryo bugiye butandukanye. Ariko ntabwo byagiye bibahira Drake n'ubundi bagiye bakubitwa umunsi ku munsi, bagiye bahura n'ibibazo bigiye bitandukanye ndetse kugeza amagingo yangaya bakaba noneho navuga ko bari mu bihombo birenze ibyabaga mu minsi yashize. Nabara mu minsi yashize byibuza benshi bataga ari bazima, wenda bagataha bafashe umwanzuro bavuga bati ntabwo tuzasubira kwataka abantu basirikare cyangwa se ngo dusubire kuri rwa rugamba. Ariko ubunondeho uri gutaha ni wa wundi uri gutaha ajya mu bitaro. Yego, byumvikana neza rero ko bari guhura n'ikitwa ibibazo bikomeye cyane. Anabonye uyu munsi bari bongiye kwatakana imbaraga, nuko n'ubundi uyu mutwe wa Inventura nawo uburi maso ndetse ukomeje kugenda n'ubundi ugaragaza ko ufite icyo twakwita nk'ibikoresho bikomeye cyane, cyangwa se nawo ukaba ukomeje kugenda witwara neza. Naho ubundi kugeza amagingo yangaya nabo bari kugenda kabisa bataka ku buryo bukomeye. Urabona ko nyuma y'inama yakozwe ku munsi w'ejo hari ikintu cyari gihindutse, kuko noneho urabona ko bagerageje kuba barasa amasaha menshi, ariko n'ubundi biza kurangira ingufu cyangwa se imbaraga zibashiranye umutwe wa M23 ubasubirana inyuma ndetse uza no kongera kwirukansa ku buryo bukomeye cyane. Wabirukanshije ku buryo bukomeye cyane, ariko si ibyo byose turuze kuba tugaruka. Dore ko umutwe abarwanyi ba Gumino bari basigaye muri Rurambo kurongo muri teritwari ya Uvira, ibintu byakomeye cyane rwose bari kwirukanwayo. Ibintu birakomeye rero. Reka twite tugaruka kuri iki kibuga cy'imirwano. Abantu benshi sinzi niba bazi aka gace ka Minova, ariko abantu benshi bamaze kuyimenya. Minova barayizi cyane. Bura iyo uri kuva hano Minova uhita werekeza Bweramana, urareba uyu muhanda uva ngaha za Minova werekeza Bweramana. Sinzi abantu niba bari kumva umuhanda neza. Hari umuhanda munini
uvano Minova ukahita werekeza Bweramana ukava Bweramana ujya hano bita Kihindo ukava Kihindo uzamuka werekeza Shasha Shasha ukamanuka mu muhanda uyu muhanda ni munini umuhanduka komeza ugeza kuri garden cyangwa se ifamu ya Katumbi yakatumbire umva none ukava kuri uyu muhanda ukamanuka hanga Shasha ukomeza hanga za Katumbire ukahita uzano bambiro uhitumana kubwo ngo iyo wageze bambiro umaze kurenga saa cyugato urabona ko ariho ahose kuzamuka hano muri za Karuba hano za Karuba Yes. Ura kugera kuva hano Karuba werekeza Minova. Ntaga ari ibintu byoroshye. Noneho abasirikare ba M23 urareba bakoze urugendo runini. Ku mugoroba ubundi bari babizi neza ko bari buzi kwatakirwa hanga. Drone zabuze zamaze kubahereza amakuru yose ari full. Noneho bavuye hano muri Karuba urareba ko harimo ibirometero bifatika. Noneho kuva hanga muri Karuba uzanga muri Minova. Harimo mwanya munini wa muntu we. Oya harimo intera ndende. Abo byaje korohera. Nabanga bavuye Bweramana. Bweramana. Eh Bweramana abahita baza bamanuka hanga kuri Minova. Sinza hano niba bari batari kwibona ariko umuntu ubyumva neza hanga ari kuvuga ku mutwe. Basanzwe bazi bino bice. Byoroshye kuguhita byumva cyangwa se guhita ahasobanukirwa neza. Kuko ni ibintu bigaragara. Ni nduce tuzwi cyane ko tumaze n'imisi tuberamo n'imirwano. Abantu benshi bamaze kugenda banatumenye. Abantu benshi bamaze kutumenya rwose. Kugeza rero kuri ubu ngubu umutwe wa 23 hano muri Minova uhakubitiye ikitwa umu FDLR mw'abantu mwe barahasigaye umu FDLR yongeye guhura n'ikibazo gikomeye cyane kuri uru rugamba ngiranga abantu wenda baraza kugenda babona amafoto ngiranga bari muri groupe yo batangiye kugenda bayabona ariko ikintu gihari kugeza amagingo aya ngaya anuka ibintu bitoroshye ibintu nago byoroshye rwose ibintu nago byoroshye rero nanga muri ngungu muri masisi anga wenda baze kunyemera tuze kuba tuhagaruka angaha kuri Minova ariko se ubundi twakubite tubanguranya tukavira urimo reka tubahereze update zose ukuri ibintu byifashe ariko nyamuneka niba utanjije muri groupe uri gucikanwa na byinshi twarekire kuri 0 7 8 7 9 19 ubundi tugushyire muri groupe cyangwa se unyuraho ngaho muri description y'ikiganiro aho hepfo munsi y'ikiganiro rwose bitubonaho link ayo kwinjira ubundi winjire muri group ubundi ugukurikirana n'andi makuru agiye atandukanye abatavugiye hano kuri YouTube. Dukomeza rero turebera hamwe ukuntu Minova byaje kuba byagenda. Aho umutwe wa M23 rero baje kugukubitira ukiyitwa umwanzi cyangwa se baza kugukubitira n'ubundi aba basirikare ba coalition ya FARDC. FARDC harabari basigaye muri Bweramana ku munsi weje ariho bari bakambitse. Abandi bakambikiye hehe muri Rubaya. Rubaya urareba ko hari benshi bagiye bamanuka bava Rubaya. Baza n'ubundi angaha muri aka gace ka Minova bavuga ati tugiye kurimbura umuntu hariya noneho agace ka Minova urabona ko ntago ari kanini cyane ariko karimo ni kanini karafatika mukuntu ndetse gafite n'ibikorwa remezo bigiye bitandukanye umuntu ko bifatika hari muri kara gace umutwe w'Inventory rero nawo wari witeguye nawo hariya abari baraye muri Bweramana bose babonekere rimwe rero bakagenda bakurikirana baje kwahura rero bahura hano muri axe ya Minova barakubitanye mw'abantu mwe hano muri centre ya Minova barakubitanye ariko se ndibaza bari bari gushaka gufungura ino mihanda bari bari gushaka kugera kuki ibintu ubundi bihagaze bite ndibaza nabo mbizi kugeza kuri ngubu barashaka gufungura Minova ndetse barashaka aba FDLR FARDC SADC barashaka kuvuga ati Minova ibi yacu kuko Minova buriya nayo iri mu bice bihuza Goma na Sake urabizi neza ibyo birazwi nyarwanda uyu muhanda hari umuhanda kimwe mu bintu bikomeje kugenda bibagora banifuza kugeraho ni ugufungura ino mihanda nibyo gufungura ino mihanda kuko niyo muhanda tuzi tunavuga urabona urugamba ruri kubagora riri kubagora cyane ariko kandi tukavuga ngo na attaque nziza M23 yabashije gukora tukavuga ko yabashije kuba kuva yarafunze urabona ko byagabanyije by'umwari ku butabazi bwageraga cyangwa se ubundi bufasha bwahabwaga abantu basirikare baherereye muri bino bice bakomeje kugenda barwanya umutwe wa M23 yego niko bimeze rwose niko bimeze urareba uyu muhanda amaze nkwereka mu kanya gato uyu muhanda niwe wose bari gushaka kurwana rega bagafata uyu muhanda urimo ahanga muri Minova uyu muhanda niwe mukuru niwe muhanda mukuru kandi uyu muhanda uhuza Sake ugahuza uhuza Minova Sake Minova ugahuza ningi Minova Goma urikora ko yuva ni Sake Goma ni Sake Goma urareba neza ko uyu muhanda rwose barashaka kuwigerura bafashe ibi bitaro ndikura bino bitaro biri wa hano ni usikari bya bitaro bajya bajyana mu basirikare byandi bwa bwatwaye bugiyemo ibi ndikura yo hano nibyo neza cyane generali de defense Minova bwa bitaro bya gisirikare so ni bitaro bya Minova ibi ngibi nibyo bitaro bya Minova rwose kugeza kuri ubu urabibona neza
Sinzi muri kubyitegereza. Uri kubireba neza. Kubireba. Aha ngaha niho nekereza ko bwa bwato bwari bugiye bari gupakurura bajyana ya miti nyine kuri ibi bitaro. Kuko niho bavugaga ari kimwe mu bice biri kugenda bivurirwamo abamwe mu basirikare ba FDLR n'abandi bose babashije kuba bakomerekera kuri uru rugamba. Urareba uri kuvanga kuri hospital kuri iyo hospital ya Minova urahita werekeza n'umundi kuri Eglise Catholique ya Bombandan. Uri kubibona neza. Yes. Ikatolike na ku munsi waje wundi wa kwa kabiri haragiye kubera kiri kumuripuko. Aba FDLR ariko baza niba barubasura rusengero. Sinzi ikintu byaje kugenda. Batamanuka mu ruhanda uri kure bara hepfo barongera barazamuka. Ariko ese ko turi kuvuga abantu batari kubireba neza. We are going to go to the M23. Ngo biravugwa yuko ari mu bintu bizabafashije kuko bari kugenda bamenya ngo ibirindiro biri kuturasa biri guturuka kuko uburyo bari gukora bari kugaba bit urabizi ntabwo bapfa kuza ngo babiyereke bagaba ibitero bari inyuma iyo bari inyuma iyo ariko za drone ziragenda zigatata bigatuma zibasha kumenya neza ngo aba bantu barahanaha turabarasa tubaturutsangaha turaturutse ruguru cyangwa simana rero kuri uyu muhanda na ukomeje umanuka hano ku isoko rya bweramana ubwo muri kubyumva neza cyane hari turaza kumanura drone kugira ngo wenda mu kigaro kiza gukurikira muze kubireba neza hano hari isoko rya bweramana riri hirya ya Minova nubundi riri hirya ya Minova ubwo ni muri bweramana twamanutse haraka niho hari hahoze hari ibiro by'ubuyobozi bwa kashenda ariko byamaze kuba byafungwa none angaha musi yibita musi yiri soko rya bweramana hari ibitaro bya Minova nibyo tumaze kubabwira kuri ibitaro bya Minova harimo abasirikare benshi ba FARDC barwariye ariko hari na benshi baje kwarindira kugira umutwe wa M23 utaza kubaturikirizayo none aho ngaho bari baraha bahise bamanuka berekeza mu bice byo muri bice biri muri satire yabwera amana neza neza arahubwo ati tujye kurwanya umwanzi kandi kandi yo wandi bino bice byose ni bice byiganjemo ikintu kitwa imisozi kumva ari imisozi myiza ahubwo ndi kugenda ndeba ahantu hagiye hari udukaritse n'ahantu n'utuntu duke utapfa kugenda unabona neza ariko ikintu gihari hano hantu ankurikije uburyo M23 baba bitwara ku mirongo y'urugamba ntabwo rwose bazapfa kuyitsinda uko biboneye hano hantu ateye neza ku bantu bazi urugamba ateye neza cyane kabisa urareba ko ntabwo harimo imisozi ivunanye cyane oya ni imisozi hano urabona ushobora guhagarara ku gasozi kamwe ukare kuri kompo rimwe ikaba yahitana abantu benshi ni nayo mpamvu kugeza amagingo aya ngaya rero bamwe mu basore bari mu 23 buriya bazi bazi neza ibintu bigendanye n'urugamba bahita bagenda bakajyana ku gasozi nyine ko hejuru nyine tubaka ku buryo ubona yuko ari ibintu biri sawa cyane kabisa wenda ahangaha reka tubabwire update ukuntu bije kuba bigenda cyangwa se tubabwire abaje kuba basigara ahangaha kuri axe za Minova abasirikare bagera muri 30 bihuriro rya FARDC ubwo nimvuga ihuriro rya FARDC wumve ko bamaze kuba bagera hasi ubwo ni ihuriro ririmo abasirikare ba SADC harimo abasirikare benshi bagiye batandukanye ba FDLR ndetse n'abasirikare bandi bagiye batandukanye barimo abo ku ngabo za bano ba genocidere ba FDLR ndetse na SADC ukongera gushyiraho n'izi ngabo izingabo z'abarundi cyane izingabo z'abarundi zo navuga ko zimaze igihe zazimaze igihe ziri muri bino bice bya Masisi zo zisa naho zimaze kugenda zimenya uduce tumwe na tumwe ariko kandi ni nazo ngabo navuga utu duce tuza amaraso menshi y'abarundi kuko abarundi benshi barapfiriye hano baratikiriye ku buryo bukomeye cyane iyi Masisi rwose M23 iri buze kuba yigarura yose kuko kugeza kuri ubu ngubu niba uri kwitegereza ubwo ngubu twese tumanura drone yacu muri Ngungu twamanutse ubu twagiye Ngungu tujye kuba turebera hamwe ukuntu Ngungu bije kuba bigenda kuko hari hasigaye abantu benshi muri nuze muri bya bice tuvuyemo bya bino bice bya Minova hasigaye abantu benshi mw'abantu mwe ntago ibintu byoroshye iyi masisi ikongo ni iteza kwitora cyangwa se iri horo ryabo bari buze kuba batakaza ibice byinshi bye bitandukanye kuko muri Ngungu ni n'aka gace karakomeye agace rero nako
kaje kuba kaberamo ikintu cyitwa umuripuko abasirikare ba FDLR abasirikare ba FD na FARDC bari bamanutse bamanuye igikoresho urabona kugeza amagingo yangaya imirwano yaje kugenda igera ngungu sibyo hanyuma se ibi bice bindi bigiye bitandukanye ndayabyegeranye nawe ubundi umuntu yakwibaza dore na kicanga sha kicangura ireba hariya ndayireba neza cyane kicanga kurabona ikiri kure kicanga irasa naho iri kure yubundi nta nubwo banayigeramo kicanga iri kure iri kure cyane ariko nanone iri hafi ya Nyanzare nanone ikongera ikaba hafi ya Kirambo kiri hafi ya Kirambo kabisa kandi utubyibukiranye neza ko hano Nyanzare hari abasirikare bande ba M23 nari za saramgangaziri aho ngaho na za kicanga zuzuye ahubwo wenda icyo navuga ati abasirikare bano aba basirikare ba bano basirikare ba bihuriro rya FARDC bo nacyo bari buze kuba bakora urabona ko ahangaha umutwe w'umvitura hose urahafite cyane ahangaha navuga yuko wa mugani ugereranyije ama operation yose yagiye aberamo uburyo ibintu bikomeje kugenda bigaragara ntabwo twakwirirwa tubitinda ngo tuvuge ngo ntabwo ari M23 hafite ikintu gihari nuko irihuriro ry'ingabo za Republika ya Demokarasi ya Kongo bo bakomeje kugenda bagerageza kureba ko hari agace na kamwe babasha kugenda bigarurira ariko bintu bikomeje kubingora abahizi bikomeje kubingora abahizi bari bari kuzana inkomere bari gutahana ibi bintu uri guhita ubona yuko nubundi nta musaruro bishobora kuza gutanga cyangwa se ngo ishobora kuza gutanga icyizere cy'uko nubundi hari uburyo uyu mugabo bita kisekedi rwose ashobora kuzivuna umwanzi nubwo yakoze iyo bwabaga akazana ibintu byabyo byose bishoboka ariko se muri kora kisekedi arebuze kuba kuri iki ku rugamba ko abasirikare benshi batakaje kuri ubu ngubu amakuru mfite nuko igifaru cya mbere kimaze guhira aka kanya tukiri muri studio imboni yacu ndabona inyohereje amakuru yihutirwa cyane sinagenda nayo ababwiye rwose nababwiye ko igifaru cya mbere cyamaze gutwikwa ku ruhande rwa FARDC umutwe muvetura ugitwikiye n'ubundi mu gace kamati aka gace karikana mu kanya karikanzonze kugasoma ahantu usanga hagiye harimwe amazina akomeye cyane ahantu usanga hagiye harimwe amazina akomeye cyane ariko uko byagenda kose nk'umuntu w'umunyamakuru ntabwo tazamwa ndavuze ngo Perezida Kagame ngari muri leta ngari hagiye havuze ngo ngari agabura bavuze gukira bose uziga ngo ndabyuka neza ngari Dubai ari Dubai muri leta z'umwe za Amerika abantu benshi nabonye barakara akantu baragatinzeho bagatinzeho cyane ariko bira nta bidasanzwe nta muntu wese utibeshye ibyo bintu rwose bibaho nitukaye tureba ku kintu kiba umuntu yakoze nitureba ibyiza ibyo ngibyo ntabwo babikwiye rwose mw'abantu mwe reka dukomeze twimanukira ku kibuga cy'imirwano turebera hamwe ubwo ibibije kuba byabira muri aka gace ka Mpati ubwo ngubwo tuse duhindura ikibuga tuse tumanura dorore yacu itwerekeje hehe itwerekeje ahantu bita muri Mpati Mati rwose amaze kubera ikintu cyitwa umuripuko umutwa wa M23 ugukubitiye abantu nabwo nanone ni muri teritwari ya Masisi ariko Masisi yose iri kubona M23 tayoze kwigarura mu abantu uya Masisi wenda ahantu hakomeje kugenda hasa naho hari n'ingora bahizi ni hano muri Sake neza indani ariko Sake nayo impamvu nuko hubatsemo ibirindiro bikomeye cyane hari ibirindiro bya Monisco noneho M23 hari igihe yanga kugira gutse kurasa kuri bino birindiro bigati aba bantu isi yose ziko baje kugarura amahoro n'umutekano nubwo batabikora mu buryo bwa nyabwo ariko nicyo kintu bigaragara ko baje gukora ariko bira birindiro bibaye bidahari baba baratumuye aba bawazarindo bakaba kubita urumva bakakubitira aba FDLR naje na sinzi wenda abantu niba babyibuka naje kugenda nkurikira cyaha ikiganiro na nimugoroba twagiye kukivuga ariko harimo ibintu bimwe na bimwe nari ntari kugenda nkurura neza kimwe mu bantu ba FDLR umvishe ko umwe mu bantu bahoze barinda General Omega amaze imyaka myinshi rwose amurinda yaje gusobanura ubuzima bwa FDLR kugeza amagingo ya ngaya aza kugenda shimangira ndetse anagaragaza neza yuko ubu ngubu FDLR isanire mu madegeka ariko kandi amakuru hari nuko ngo hari ukuntu bafitanye amasezerano na Republika ya Demokarasi ya Kongo ndetse buriya ngo muri biriya birindiro M23 yari yarabakuyemo cyangwa se bitse kubakuramo bya rwindi harimo bakimara kuhajya kuko ni ibice byegereye pariki ya Virunga urumva bagiye mu misozi M23 yamaze kubakubita baragenda bajya mu bice by'imisozi cyane ikintu bakoze ku ruhande rwa Kongo bazanye imashini zikora imihanda muri iyo misozi
barasiza barubaka bagira amasezerano baranga abasekere bakuru bo muri FDRL barahembwa ibindi bintu bakora ni ibigendanye no kujya gusahura kwibinka gushaka ibintu bibatunga ariko kandi ngo hari n'amamoto buriya babahaye afasha abafasha byibuze gutunda ibyo kurya bizanwa mu kigo kugira ngo nubundi aba abayobozi bakuru bagire gute babashe kuba babona ibyo barya hanyuma ngo hari n'imodoka z'amakamyo zigera kurenye zaba zarabazaniye ikintu kitwa imbunda ndetse n'amasasu urumva uyu muntu yaje kugenda ahishura ko byibuze mu bayifudere ubu ngo bafite abasirikare bagera mu bihumbi bibiri bagizwe na batayo zigera murenye urumva ariko ntabwo ngiye nahamya ko baki ibihumbi bibiri kugeza amagingo yanga ya kuko warabizi bakozwemo iyi misi bakozwemo misi bakozwemo cyane kuko kugeza kuri ubu ngubu imirwano imaze iminsi idahagarara igeza kuri itatu ko kuva kuwa kabiri ku munsi wo ku itariki 19 kugeza kuri wa 21 nta gahenge karabaho uretse gahenge nta nakabaye kuri FDRL nta gahenge kuko FDRL mirashyingura gusa n'ugo shyingura gusa noneho mwabantu mwe FDRL banza iribuze gupfuka mikavuga ati M23 turamanikiye amaboko kuko kugeza kuri ubu ukuntu rugamba rwabaye cyangwa se ukuntu ibintu mutwe M23 wabicuritse kugeza kuri ubu ndabona FDRL rikona iribwo bugira iki hari jambo gifite buri ara FDRL twavuga yuko sigaye kwisigaye nabasigaye nese narumvishe ngo harumwe mu bayobozi babo birirwa bahetse ngo mu ngobyi kubera yashaje tekereza abayobozi bifite ariko ugereranyije n'ubundi ntambaraga twavuga igifite ariko kandi kimwe mu bintu bihari nuko bakomeje kugira gutse bakomeje gushaka abayoboke kugira ngo babonye ko nakiseke dubwe yakomeje kugenda bashakira abayoboke ndetse mu ejo nditwakoze ku nkuru za hano muri za Rubavu za Busasamana na n'indi mirenge bivuga yuko bamwe mu baturage bashukwa bakisanga bageze muri FDR cyangwa se muri Wazahenda urumva ko nyuma yo gutakaza abasirikare benshi cyangwa se nyuma yo kubona bari gupfa ikintu gihari nuko batangiye gushaka uburyo bakongera umubare wabo basirikare babo kugira ngo bakomeje kugenda kuko size kiseke dakeneye ko bamwe umusaruro igihe bazaba batamuhaye umusaruro nawe ubwe yabarwanya uko urumva ko byari ikibazo gikomeye niyo mpamvu bakomeje kugenda bakora ibishoboka byose rero uyu mugabo ngo ricisekedi sinzi ibyo nk'abantu mwe n'ababeshye cisekedi ari mu buyobe bukomeye cyane ahubwo aba bajyanama be hari umurundi ku munsi ejo twaganiye arambwira ati rega twese ntabwo dushyigikiye uwitwa ciseke dushyigikiye ubutegetsi bwacu cyangwa se uyu muperezida wacu ari Evariste Ndayishimiye ariko aravuga ati ni uko bavuga abarundi kandi ariko aravuga ati aga ni uko ngo bavugara agira ati nari mbivanze avuga mvana ari abanyamurenge aho ngabo ni abanyamurenge aho n'abavandimwe bacu rwose baherereye hari ku butaka bwa Kongo bavuga ahubwo umurundi we ikintu yaje kubambwira twaje kuba tuganira arambwira ati ntabwo bashyigikiye buriya butegetsi bwe kuko arimo aravuga ati ngo kiriya gihugu cye ngo warya ngo Eden ngo Eden ngo yigendere yaze ngo Eden kabisa arambwira ati ngiye kugeza kuri ubu ngubu kugira ngo zabone ibyo kurya byabyansabye kwibicyuya nukwibicyuya ugahera mu gitondo ukora kugeza nimugoroba ukora ukagira ngo ubone ibyo urya ndetse n'umuryango wawe ubwo urumva iryo terambere ryazagira he iryo terambere nyine muri make urumva ryazakugeza ari wowe ubitekereze nawe oya ikintu gihari i Burundi ese ntibabona ko abarundi bajya gushakira cyangwa guhigira ahandi hantu mu bindi bice abantu barabizi kuko kugeza amagingo yangaya noneho sinze abarundi ukuntu baraza kubaho nabonye batangiye kubabuza no gukoresha ibintu byo mu Rwanda cyangwa se ngo abacuruzi bazaba bafata ibintu mu Rwanda babihagarike uva ariko uyu mugabo ashaka ko bapfa ashaka kwica abantu ashaka kwica abantu abona ko ntabwo akita ku burenganzira bwa muntu kandi zimwe mu nshingano abagomba ariko ndibaza buriya abayibuka indahiro yarahiye Tshisekedi uya na Evariste Ndayishimiye bose rega ni bamwe buriya butegetsi ubavuze ati bagwereje ngo gereranye nonese ukwita ushyiramo iko reka turebe wenda Tshisekedi yaravuze ati ngenda atera u Rwanda bimuhesha amahirwe yo gutsinda kuko hari abaturage benshi bari bamushyigikiye bamwe n'abayobozi ikindi akaba yari afite abayobozi benshi bari muri komisiyo y'amatora n'abandi bari hirya no hino reka turebe hano mu Burundi nawe hagiye kuba amatora uyu mugabo afite ubushobozi bungana iki buzakumveka abaturage batangiye kurira inzara abana batangiye kugenda barira inzara abapolisi batangiye kurira inzara umupolisi niba utamugaburiye cyangwa umuhembe neza niwo musirikare ukamujyana muri Congo akajya kukwinjiriza 5,000 ukamuhemba amadolari 40 bwira azagutora azagucungira umutekano ntibibaho
reka ture uza we azakoresha iri turufu none uyu mugabo ngo ni Evariste ndashije naho zavuga ngo aratera urwanda oya gutera urwanda ntago bishoboka ntabwo yabitinyuka ariko wabonye ko wabonye ko nabadepute binjiye mu kibazo bari abadepute b'u Rwanda bavuze rwose kubiri kuri hari muri Kongo bavuga ati se twe tura ni gute niba bahora badushinze ibintu byo kuvuga ngo turabatera turakomeza kureberera abavuga mu Rwanda bari kwicwa abantu bashimye bavuga ati rwose Rwanda rutabara rwose bamwe mu basesembuzi bavuga yuko iyi ntambara kugeza amagingo ya ngaya ishobora kuzaba intambara y'aka karere kose ibihugu byinshi bikayinjiramo bigendeye ku kurengera uburenganzira cyangwa se inyungu zabyo siko yemeze yego size iyi ntambara iri kuba igira ingaruka ku Rwanda cyane igira ingaruka ku Rwanda kuko n'ubu kugeza amagingo ya ngaya hari abantu benshi bari guhunga baza mu Rwanda abandi bajya muri za Uganda sibyo kandi kubona umuntu muvuga ururimi rumwe usibye kuba usibye kuwenda ari kuvanga no umuntu mugenzi wawe umuntu nkawe umuntu muvuga ururimi rumwe ari umuvandimwe uziko wenda mwigeze kubana cyangwa se yigeze gutura nkawe utuye ariko bikaza kurangira yisanze handi hantu bitewe ne ntaruhare wabigizemo ntabwo nawe yabigizemo ukareba uburyo ari gufatwa nawe byagukora ku mutima urumva none ukabuzi neza n'impamvu yose bitera nge naravuze ngo tujye tubona Kongo yagiranye amasezerano na Uganda Uganda ijya guhiga ibibyeyo byo muri DF birwanya ubutegetsi bwa Uganda sibyo Burundi bagagiye muri Kongo bajya kurwanya regitabara kuki batemera mu Rwanda narwo rugende rwihigire FDR nyine nk'ikibazo yo tumuriro iri mu bintu bikomeza biri mu bintu bikomeza kugenda bizamura iki kibazo kuko ntekereza ko uburyo bamaze kubiba ikintu cy'urwango mu bantu nirondamoko n'iki byose ni ibintu bikomeye cyane ubu noneho no mu Burundi nuko bimeze ko FDR iri kujya gutoza Abarundi bajyayo gutyo gusa baboherejwe na Kisekedi kugira ngo bazaze no kurwana muri Kongo urabyumva ukuntu tekinike zaza zimeze rero ibi bintu intambara buriya mwabonye yuko hari ibihugu bimwe na bimwe none se abantu bagiye bibaza impamvu Sadeke yo sitagiyeyo sibyo abantu bagiye bibaza impamvu Sadeke yo sitagiyeyo kandi ikintu gihari nuko umuntu wese abona yuko ibintu bigomba kumugiraho ingaruka cyangwa se bishobora kuzamubana bibi nawe ugashobora kwifatira umwanzuro akavuga ngo ngiye gukora iki niyo mpamvu abantu bagiye bashobora kuzabona ibintu bidasanzwe muri iyi minsi iri imbere kuko kugeza amagingo aya ngaya iyi ntambara ubwabo bari kurwana nta kintu turi kubona nta musaruro nta gisubizo iri gutanga sibyo guhitana ubuzima bw'abantu gutuma abandi bapfa abandi babaho nabi mbese ukabona ni ibintu biteye ikibazo gikomeye cyane ni ibintu biteye inkeke cyane igisubizo ahantu cyava kereka FARDC iri gutsinda kandi nanone icyo cyaba igisubizo icyo nacyo ni ikibazo gikomeye cyane gutsinda se byashoboka nyine itsinda ni byakunda ibyo nshaka kuvuga FARDC nyine kugirirekera imirwano nuko yaba ari gutsinda kandi nanone ibyo bintu ntago bya nanone se byavuma igisubizo se wagize ngo nta gisubizo kirimo mpaka urumva ese abaye mu ventre ubu ntibari kubyara rega nta bari kubyara cyereka kare ntago FARDC ngana nabo yacu niyo wayitsinda abari kubyiruka se ntago bibaho no se kuyitsinda urukora bishoboka umutwe mu ventre kugeza kuri ubu ngubu nakubwiye ati yamaze gutwika igifaru kuri aya masaha igicamunsi kuri iki gicamunsi ndabona igicamunsi n'undi kigiye kugera igicamunsi urabona ko kikebura amasaha iminota mike cyane cyangwa se amasaha make cyane ngo kituremo niba kugeza kuri ngo abamaze kugwa ku rugamba muri iyi mirwano izindutse iba cyangwa se yazindutse iba muri ibice bya Mati Ngungu ndetse na za Minova kugeza kuri ubu amaze kuhapfiramo bageze kuri 30 ku mpande zombi za FARDC ese urumva iyi mirambo bari bukomeze kugenda babona ahantu bari bwishyingure kuko ibitaro byuzuye hano muri Kongo urabona biriya bice twarebaga harimo ahantu harimo imikoki kandi ntabwo ntekereza ko umuntu wagiye akajya kugwa by'umwihariko hano mu ishyamba haraza kubona undi muntu uraza kumutoragura cyangwa se ngagiye kungamujyana sibyo ko barwana bagiye abantu baba baziranye reka
Se ubuse tubuye Kongo yafata umwanya ibigiye gushyingura mu Wazarendo nibishoboka yabirangi abayamaze ku expired FDLR mu kanya mbonye makuru avuga ko bari guhunga biruka baje gunya imbunda ibikoresha ahubwo uyu munsi muraza kureba ikoresha mu veteri buyora ku munsi wejo nabwo ese ko mona M23 naho mu minisita tuyacanye muri umwabano FARDC kubera kiri itari gushyiramo agahenge basika banziga gukora ikintu cyitwa umwitozo kuko bari kuza wagira ngo ntago bitoje Ubundi iyo urugamba rukomeye ruba rugiye kurangira ko bajya baririmba urumva ko bajya baririmba uko byagenda kose rero ikintu gihari ni uko abasirikare nyamara kiseke dashatse yabitekerezaho neza akavuga ati baravuga ubagabo batisubiyeho byarubuka ashatse yakwisubira akavuga ati reka impagarika ikintu cyitwumirwa ko ari guhomba cyane arahombye ari guhomba kandi ari kwisenyera ase aba bantu ari gushora ku rugamba umunsi wa bazamuhindukirana ni ibintu biteye ubwoba mw'abantu mwe iki gicamunsi cyo kuri itariki ya 21 ubwo twatangiye turi mu masaha y'umunsi ubwo ngubwo amasaha y'umunsi ya 6 yabikiri mu gitondo noneho ubwo ngubwo turi kubona ko twasakiza isaha y'isasta reka ubwo ngubwo turi kuvuga ko iki ni igicamunsi cyo ku itariki 21 z'ukwezi kwa gatatu 2024 iki gicamunsi kiraza kwandikwa mu mateka cyangwa se uyu munsi uraza gushyirwa mu mateka uraza kuba ureba niba kugeza kuri iki gicamunsi hamaze gupfa abantu bagera muri 30 ku ruhande rw'izingabo za coalition cyangwa se aba bafatanyabikorwa ba FARDC bose hamwe bifatanyije ariko abari na benshi buriya kuba ari na benshi bura 30 mbyemba numva ari nabakiye kuko aho n'abasirikare benshi rega harimo Wazarendo batwabateranyije iyo mibare yose ivugirwamo hagati Wazarendo babarimo hakabamo FDL hakabamo SADC hakabamo ingabo z'u Burundi hakabamo Wagner Group hakabamo Blackwater ndetse n'abandi baraba FDL foka bara ni benshi cyane ubundi izingabo zose ziba ziri kurwana uzihurije hamwe Zaziri kurwanya umutwe mu Ventura wasanga ziri kurenga 100. None se ukibaza tahubwo ahubwo naho ngaba bapfuye babari bake buriya ntago ari ku ruhande rumwe baba bapfuye. Niyo mpamvu rero wumva FARDC bayidegembya ngo nacyo yabaye cyangwa se bakaza akavuga ati FARDC dukomeje gutsinda kuko bazi ko hari igihe baba batanakozwemo ahubwo hapfuye aba bafatanyije ariko imibare igiye kubarwa babishyira kuri FARDC kuko bose barabose biburira hamwe baka bari gufasha igisirikare cya FARDC akenshi abambaye n'imyenda yabo. Ariko ko FIDC maze kugenda imenye ubwenge iyo barwanye kusanga bagira gutyo ugasanga bo bahise bahunga bakigendera bageze ngo baracyahagarara cyane abarundi se babaraje kumara iki abarundi nabonye basigaye bagira gutya bakamanuka bucece munuzi bamanuka bucece ngo barimo bakororinga kwa kuri kugendera hasi none mu cyage bari kugendera hasi bakabaguye mu ndake ya M23 ubwo ngo abasiza gatwe mwabantu mwe urumva ibyo bintu byoroshye karamugire urumva ntago byoroshye abagabo ntago byaboroye urugamba regarura komeye urugamba nurwo urugamba ariko naravuze ngo urugamba rungana rutya uburyo rukomeje kugenda rukareba uburyo rukomeje kugenda rufata indi ntera ruraza kuzasiga neza tubonye cyangwa se tumenye ngo kugeza amagingo ya ngaya ninde noneho ushobora gutahukana insinzi mu buryo bwemewe kuko kugeza amagingo ya ngaya uburyo aba bagabo bakomeje kugenda barwana ariko ngiye ntabwo mbona ko iki kibazo kigomba gukemuka mu gihe nta bindi bihugu ndi kubona bya hano hafi byinjiye muri uru rugamba ntabwo ndi kubona igisubizo kirambye reka wenda no 23 wenda tuze kuba tubigarukaho mu kanya gato kari imbere ariko urabona ko hano Rusaka muri Zambia hagiye guteranira inama ikomeye inama Karahabutaka yo kunoza ubutumwa bwa SADC muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse na Mozambique kuko babonye ko SADC bari gutakaza ari benshi cyane ntabwo baryamye bameze gutya gakaramu reka turebe ubundi ikintu gihari ni kimwe babanze barebe ngo ubutumwa bwari buri hano Mozambique ubutumwa bwari buri hano Mozambique bwari buri mwabaye basirikare abaye basirikare babanze bakirebe umutekano wabashije kuhagaruka urumva Mozambique se ariyo SADC na RDF cyane niyo mpamvu rero bagomba kuvuga bati nabo baze hano muri Congo kandi umutekano wagaruka
wagaruka cyane ahubwo. Reka tubashimire tubifurize kugira igicamunsi cyiza mu kaya gatuturuze kwa tugaruka nandi makuru atandukanye cyangwa se amakuru akomeye cyane tumaze kuva n'ubundi ku kibuga cy'imirwano. Ubundi tuze tubahereza idonido cyangwa se ikitwa update ya buri kaya n'ubundi. Mwe icyo mutagomba gucikwa cyangwa se icyo mutagomba kwibagirwa no gukanda kuri like nyamuneka, ubundi mukibuka no gukanda kuri subscribe kugira ngo YouTube igihe bahite bahereza notification cyangwa se ubutumwa bugufi tugishyiraho iki ukaita wabwira ati razo arasohoye rwose cyangwa se razo tibisho yamaze kuba iterekaho ikiganiro. Reka rero tubifurize kugira ibihe byiza mu kaya gato turibuze kuba tumanukana na drone ku kibuga cy'imirwano tubereka aho imirwano irimo ibera. Mugire ibihe byiza, Imana ikomeze kwanama.